Murakaza neza mu kiganiro cyacu Amahitamo Yanjye. Njye nitwa Uwadede Mutoni, nkaba nkorera Sunset Shine TV. Uno munsi twishimiye kwakira umubyeyi yaje gufatanya natwe iki kiganiro. Reka mureke abibwire. Nanjye nitwa Margarita Mariya Mukagatare Nabatare. Nuko rero nkaba ngira ngo nyine tuganire. Mumbaze, ndi mukuru, imyaka 89. Ubwo rero nkaba narabyaye abana, abuzukuru n'abuzukuruza. Wow. En tout cas, Ndi umukecuru ukuze uri aho wavunitse. Ariko ntabwo wabaye umubyeyi w'abana bawe gusa, cyangwa muzi Nabaye wareze w'abandi. abana benshi cyane. Benshi, abatari abanjye n'abo mbere umugabo wacu wabereze n'abareze bose. Wow. En tout cas, hari abana benshi bagufashe nk'umubyeyi umwanya bari imfubyi, wafashije cyane, ibyo byo ndabizi. None se ubwo bumuntu wari ufite bwo kumva ko umwana wese yaba uwa nk'uwawe, ni ubwo babareranye, ni uburi muri wewe, bimeze bite? Nubwo banderanye, nanjye bimeramo. Iwacu bari uko, ndetse hari n'ubwo bambwiraga bati kugira ngo uhe abantu, mama akambwira ati ujye unyiba. Ujye umwiba. Unyibe nk'ikintu gihari, nk'amavuta acagase, udahire nk'umushonji, nk'imyaka iri mu kigega, udahire umushonji umeze nawe ugusabye, uzi utazamukobwa mubi. Numva ko ari akamenyero yamenyereye. Babigishaga ubumuntu mukiri bato. Cyane. Nuko yaba agiye rero umuntu akaza, bose bari baramenya abo ndengereza urugo. Nabaza nkabaha buhoro bose, mama akigira uw'ejo ntabimenye. Akagira nk'utabizi kandi ari we yakwemereye. Ndabimenyera rero mba, ariko nanone nkiri umwana nahoraga mfite utundi twana dukina, nkaduha utuntu nkagira. Numvise ngo murakina, mwagize amahitamo mu bukuru bwanyu bwo gukina ama séries y'amafilime. Numvise ko mwakinye mu Muzi, twaranababonye mukina neza. Byaje gute? Ese nanjye mbona bakina, nanjye ndakinana nabo. Papa, ibyo wankoreye byaragushimishije? Ihorereza Imana yonyine kandi n'izabikirana. Mama, Imana ndayumva. Wemera ko wambabaje cyangwa? Ndabyemera rwose. Kamika, ntabwo naza kugusohokana ubundi ngushimire. Mwana wanjye, urumva nzayikurahe koko, ko aribwo nkiva muri gereza? Uri kunyumva? Nta nubwo urutoki mu rugo rwanjye. Ubundi. Iyo filime mukinamo ivuga ku byerekeye iki? Ivuga ku byerekeye, hari umukobwa wanjye wambazaga, hakabaho n'umuhungu wanjye wafunzwe, noneho akagira ngo ajye kubirukana muri iyo nzu abahari bamagiye mu nzu y'umuhungu wanjye n'iki, ntumva byihorera, Imana ubwayo izabikiza. Ndamubuza ntiyumva, ndavuga nti ariko abana b'ubu ntibubahane Imana. Ni nk'uko nguko rero nagiye mbona. Umva, wakinye ibyo usanzwe ubamo mu buzima busanzwe. Ni Rôle yawe nk'umubyeyi akuze. Asubirayo rero, aza abana njya kubakubita bwa kabiri, mbona ntibiraboneka. Amasekera mukiri bato, ubuzima bwanyu mu bukumi bwanyu bwari ubuhe? Ko twebwe ubu abantu bagisohoka Bwari bwiza. basiga bari mu mamashini. Bwari bwiza, ariko twarabohaga, tukaboha insika, tukaboha intoze, inzugi zijya mu nkunga, uduseke, gutaka. Ibyo rero twaba tuvuye mu misa mu gitondo, ubwo twakoze, twatunganyije hanze aha n'iki, bimwe abakozi bari bahari ntibishoboka, twarafatanya. Rero noneho turusha iwacu, ntabwo bari babuze, n'abo bagaragu bari bahari benshi, ariko tugafatanya nabo. Ni mu binene. Ya. Kuri ubu rero baharira abakozi cyane bakigira igitangaza. Kandi ngo narasaga. Twarasa twari tubizi, twari dufite basaza bacu tugakina tugafata, twabanje impiru, impiru zishize dufata imyambi tugashyira nk'igiti nka kiriya kiriya kure kure, noneho tukajya tugira intego kugira ngo ukirase. Wow, uzi gufora rero, uzi no gukora bagira gute gutya natari tugasimbuka inkiramende, ikiramende twamara kugera ugera hejuru cyane, ubwo tukagira tukinaga witambitse. Mbese ibyo umuntu yabibwiraga gukirasa kuri iyo myaka? Ibyo sinabigejejeho. Wabaga ukuze cyane. Oya, nashyingiwe mfite 18. 18. Ubwo nari umuntu muremure ntagaragara. None mu gushingirwa byagenze gute? Wari usanzwe uzi uwo mufiyanse, waramwerekanye mu rugo? Baramwerekanye, oya, twahuriye ku misiyoni. Mwahuriye ku misiyoni? Ari bwo bwa mbere ukimubona? Ari bwo bwa mbere, kuko ariko twabaga tuzi bamenyaga ko imfura zisabye, nk'imfura zabo bati uwo mwana wa kanaka, ubwo nawe umwana wa kanaka bakagusaba. Urumva ni ababyeyi baba barasabanye abageni, hanyuma namwe mukagenda mu cyubahiro mugasanga muri kumwe. Abapadiri bakaduha icyumba ngo tuganiramo, se namubwiriza namwihoreraga akavuga nkaceceke. We akavuga wowe ukavuga. Yabaga ari amasoni? Nabaga ntanamukunze rwose, ndakaye. Urakariye umuntu bakujyanyeho. Ariko rero narashyingiwe ndi muto rwose, mbabaye. 12, 18. Numva ndato Imana yanjye kurongorwa nubwo niko kubwo muranyanze, ninavuye n'iwacu mbibwiye papa na mama, muranyirukanye ngo musigarane abahungu banyu. Mwavukanaga muri bangahe? Bamwe barapfuye. Njye nari imfura ya data na mama. Abahungu rero umuhungu nkurikira n'abandi benshi bapfuye. Yewe Mana yanjye, kurongorwa si ibintu ndabyanga cyane. Uti muranyanze neza neza murandetse. Ndizi ubwo ndarakara nikubita mu ngobyi. Aba ari wowe wijyana? Nijya n'umujinya. Uti namba mwanyanze reka ngende. Singira abadafite. Abapadiri ngo turaganira nta nubwo namurora. Hama wese yabifashe ate nawe ko ari bwo? Nawe nuko bo babona ko ari uko banagize nyine. Ariko akugendera buhoro. Ngendera buhoro. Ntiwaje kumukunda nyuma yaho? Tumaze kubyarana turakunda. Ubundi mwari bwakinye mu mafilime mbere y'iyi muzi mwatangiye gukinamo cyangwa? Nta mafilime yari akurikiye abantu bakina. Nako mwakinaga ikinamico? Ni ibyo byo kurasa no kugira gute abantu bakina bakaza guhagarara bakareba abarusha abandi. Ariko numvise mwagize amatorero menshi. Izo zariho no guhamiriza ariko twari tubizi. Mwambwira iki urubyiruko rw'ubu rwafashwe n'amatelefone, rufatwa n'ibiguruka? Iby'iki gihe ni ibiki, ntawabishobora. Ntawabishobora. Ni impanuro wabaha? Ndazibaha bakanga, nta mwana w'uhano. Gerageza ubwire ababa muratureba, wenda ntihabura n'umwe azumva. Igihe abana twabyaye imbere barumviraga bagakurikiza uko twari tumeze, ariko ubu ntibumva n'ukuri. Abubu nyine ntabwo bumva, wenda baribuze nabo kubera ibintu biguruka. Ubuzima warerewe ukiri muto bwari bukegereye cyane icyubahiro cy'abasogokuru, cy'abakuru, ariko urumva ubu baratubwira ati ibi byacu byose bya kera n'ibipagani, nta kimwe dukwiriye kubaha. Kandi namwe mwarabidufashijemo. Ibipagani se ko twari abakirisitu? No, ibipagani ariko ba sogokuru bawe na nyogokuru abo bawe sinabarezwe, narezwe kwa Nose ntabwo data. wabakundaga, bo ntabwo wababonaga? Nabakundaga mbagendereye, n'abarimo n'ababyara banjye barabaharira, bahabaga, ariko ntibadushyiraga muri ibyo. Watubwira itandukanizo cy'ubuzima bwa kera n'uby'ubu? Ubwa kera bwari bwiza, si bwiza. Abakera barubahaga, abakera barakundanaga. Ubuze ni abantu yagira inka zashyira abantu bose bakamushobora ku buntu, nta bataguze. Hama se ubu ubuzima bubona gute? Ubona gute ubuzima bw'ubu? Ndakubwiza uko ubuzima bw'ubu ntabwo ari bwiza. Ubwo nagira ngo nkubwire ngo kera abantu bari batunze inka, bakagira abagaragu, abahinga, abakora mu ngo nk'uko nguko nyine ubifite. None nyine n'iby'amafaranga, wamuhaga inka yawe igize akamusumbusha, ugamukorera neza, nuko bagakorera abashebuja, abana babo nabo bakabafasha, tukabafasha. Numvise ngo ntabwo mwambaraga hejuru abakobwa. Ibyo ni ibya kera. Ariko ntabwo nabisanze. Ntabwo wabisanze, ariko kera bikimeze gutyo warabimenye? Nabyumvise ko ngo bambaraga inka nyine cyangwa amashabure, ariko twe ntabwo twabisanze. Byagendaga gute ko ubu abantu bambara nkabubona barakora ibihano birengeje ibyo bakoraga kera? Byagendaga gute kugira ntibafate abana ku ngufu cyangwa ngo habe inda z'imyandaro nyinshi nk'uko zibayeho ubu ngubu? Ni ibibi kandi bitwa ngo turambaye. Ni bibi cyane. N'abakera nuko bari, ariko na ba mama ngo ntibambaye amashabure, byambara ba nyina. Ego, ariko babagaho ubuzima bugororotse butari mu bintu bicuramye. Oya, nta n'umukobwa wo gukora iyo ngeso yo gusambana bagatsinda. Babigenzaga gute? Babigishaga gute kugira abana babo? Barabigishaga cyane, bakabashyiraho nabo bakenyera inkoni. Numvise ngo babaga bafite ibikoni ngo babakubitaga. Bande iwabo? Oya, abo bakobwa. N'abakobwa. Ni aba mbere baraberekaga. N'umuhungu wavugaga yaba akoze icyo kintu, ndetse twagiraga inkoni tukajya kumukubita. Mwese mukabivugana, mukabimenya, mukamenya ko afite iyo ngeso. Nimumbabarire sinzongera. Akazabikorera mu mwanya wawe. Niba ari umukobwa ubikoze nawe tukamukubita. Nawe mukamujyaho mukamukubita, mungana ariko murungana. Ibyo bya kera ni ibya kera. Abakera ba mbere nabo ntabwo twari tuzi ibyabo, ariko twe natwe twagize ibyacu bifatanyemo ngo n'ikizungu n'ikinyarwanda, ariko tukibaha. Murakoze cyane kuba mwaduhaye uyu mwanya. Nizere ko abumvise bumvise ko abakera babagaho neza nta bintu bicuramye. Nizere ko hari abantu baza kuba inspiré nawe, bakumva ko nta myaka ihari kugira ngo umuntu abe yakwishingira umurimo, ahaguruke nawe yawuhindura ngo awukore nk'uko mubitweretse muri aya mahitamo muheruka kugira yo gukina filime Umuzi. Kandi twizeye kuzongera kukubona kenshi. Ndarembera. Murarembera? Aha nyamara turatse dukeneye. Urakoze, ngo naho ubutaha. Murakoze kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro amahitamo yanjye, naho ubutaha mugire ibihe byiza. Ishyanga.